RIB nibakurikirane, RIB nibakurikirane, RIB nikurikirane ibi bintu, kuko aho igeze hamaze kuba habi, bro. Niko abantu bari kwicwa neza mu ibanga, ntihagire ikintu abantu babivugaho. Muri kuroga urubyiruko kuva sekuruza, bikagenda biruga kugeza na n'iyi saha ibyo bintu bikiba. Abantu bamaze gupfa neza, bamaze gushira, mwarangiza mukavuga ngo iki? Noneho ibi bintu RIB nigire gutya bikurikirane. Abayobozi bakuru, nimudufashe mugire icyo mukora kuri ibi bintu, naho birakabije koko. Umuntu ariterura, akiterura mukuru, noneho ukajya kumva ngo yari mukuru niwe wabizanye. Uriterura ukavuga ngo ubukene si ingeso, si ingeso, nta n'ikibazo ufite. Ubukene si ingeso, ahubwo ni umukozi sakira mbi cyane. None niba atari ingeso, tuzira iki? Ako njye sinzi mwana, ubukene ni ingeso, tubigarukeho. Wowe ujya ubona ubukene atari ingeso koko? N'abakene tumenye ukuntu tubaho, tumenye ukuntu tubaho. Ubuzima buragoranye cyane, bajya bareka kutubeshya, bareka kubashyiramo akantu k'akanyabugabo. Ubukene ni ikosa cyane, ujye wiyoroshya, ureke kuvuga ngo si ingeso, umenye uko twitwara. None reka nkwereke, niba uvuga ko atari ingeso, muvandimwe wanjye, niba uvuga ko atari ingeso, mbabarira umbwire. Noneho hari ukuntu abakene bagira akantu ko kuganira kabana, ariko se ubundi ngo waguhereza ngo miliyoni ngo 500 ngo nta mahoro ufite, uzakumarira iki koko? Se ntacyo umwana. Narababwiye ngo ikintu turi gufocusingaho mu isi ni amafaranga. Igihe ari ntayo, jya wemera ibyaha utuze. Nta.